Itangazo ryasubiwemo inshuro ebyiri risubiriwemo kuri radio BBC nk'igitangazamakuru cy'igihugu. Itangazo ryavugaga ko umwamikazi wari ku ngoma y'ubwongereza ari erizabeti wa kabiri ryavugaga ko uyu nguyu yamaze kwitaba imana cyangwa se gutabaruka. Amabara y'iki gitangazamakuru cya BBC yahise ahindurwa ako kanya aba umukara n'umweru, bitandukanye n'uko ubusanzwe abameze ahaba ari umutuku n'umukara. Nyuma y'itangazo ryasubiwemo inshuro ebyiri kandi hahise hashyirwaho indirimbo yubahiriza igihugu yitwa God Save the Queen, mbese ngo manu bane n'umwamikazi. Ibi ngibi byari mu cyimbo cyo gusabira umwamikazi Erizabeti wa kabiri wari wamaze gutanga. Ni ku myaka yiwe 96 niho yatabarutse. Uretse ko ibyo ngibyo ati nabyo bitangaje cyane, hari ku munsi wa 4 w'iki cyumweru, ndakeka niho mwese mwabyumvise. Magingo aya ngaya BBC yahinduye gahunda zayo. BBC 1 yo yahagaritse gahunda zari zisanzwe kuva byatangazwa ko ubuzima bw'umwamikazi butameze neza. Abanyamakuru bayo bambaye amakoti y'umukara, amashati y'umweru na karuvati zitukura. Ibi ngibi ubundi niko amategeko agenga imyambarire mu gihe umwamikazi yaba atameze neza abiteganya mu Bwongereza. Mu kiganiro menya byinshi cy'uyu munsi, mureka tuvuge ku mabanga akomeye mutamenye ku mwamikazi wa kabiri watanze mu Bwongereza. Ese gutanga kwiyo gusobanura iki ku isi muri rusange? Nyuma yo gutanga se harakurikiraho iki? Ubundi Erizabeti wa kabiri yarinde, yari muntu ki? Ibintu byo gushyingurwa bye bizagenda gute? Ibintu birimo nko kuba umugogo w'uyu mwamikazi uzanyuzwa hagati y'abantu babarirwa mu 2000 baje kumusezera hari ituze bose bacecetse, kandi ibyo byose bigakorwa bucece. Ibyo bizakorwa gute? Ubundi se ibyo byose bimaze iki? Ibyo nibyo tugiye kuvuga mu kiganiro cy'uyu munsi. Tubahaye ikaze. Umwamikazi w'ubwongereza Erizabeti wa kabiri yitabye Imana ku myaka 96 azize uburwayi. Amakuru y'uko ubuzima bw'uyu mwamikazi butameze neza yamenyekanye kuri uyu wa 4 tariki 8 Nzeri 2022. Byari bitangajwe n'ibiro by'ubwami by'ubwongereza. Erizabeti wa kabiri yatanze aguye mu rugo rwe ruri mu gace kitwa Balmoral muri Ekose. Ni itangazo ryatanzwe n'ubwami bw'ubwongereza rivuga ko umwamikazi Erizabeti yatanze atababaye, ndetse ko umubiri we uzagarurwa i Londres mu mugwa mukuru w'ubwongereza ku wa 5. Bivuze ko ku mugoroba wo ku wa 4 umugogo we wari bugume mu gace ka Balmoral muri Ekose, aho ni mu rugo rwe. Umwamikazi Erizabeti wa kabiri yabonye izuba kwa 21 Mata mu 1926, ahabwa amazina ya Erizabeti Alexandra Mary Windsor. Yavukiye mu mugwa mukuru w'ubwongereza i Londres ku gikomangoma Albert, nyuma waje guhinduka umwami wa 6 na nyina witwaga Elizabeth Bowes Lyon. Mu bwana bwe Erizabeti wa kabiri yari afite akazina k'agatazirano ka Erizabeth. Nta wigeze akeka ko azaba umwamikazi. Ibi byatumye akura mu buzima busanzwe cyangwa se akurira mu buzima busanzwe, kandi burimo kwisanzura atari ku gitutu cy'uko ari we uzaragwa ingoma. Mu bijyanye n'amashuri, Erizabeth na murumuna we Margaret bigishirijwe mu rugo iwabo n'abarimu bihariye bari barashakiwe. Mu masomo yize harimo Igifaransa, imibare n'amateka. Aya masomo wayabangikanyaga n'amasomo yo kubyina ndetse n'ajyanye n'ubugeni. Ubwo intambara ya kabiri y'isi yatangiraga, Erizabeti n'uyu murumuna we ni Margaret bombi bahungirijwe hanze y'i Londres cyangwa se y'umugwa mukuru w'ubwongereza. Muri ibi bihe nibwo yaje no kumenyekana binyuze mu mbwirwaruhamwe yavuze mu 1940 ahumuriza abana bagirwagaho n'ingaruka y'iyi ntambara, aho yagize ati byose bizarangira bisubire mu buryo, Imana izatwitaho ubundi duhe intsinzi n'amahoro. Ababonye iyi mbwirwaruhame batunguwe n'ukuntu uyu mukobwa yari afite uburanga bukomeye cyane. Batunguwe n'ubuhanga ndetse n'ubwitonzi bwa Erizabeti wari ufite imyaka 14 yonyine. Yongeye kugaragara mu ruhame mu 1942 yereka ingabo z'ubwongereza. Ni igikorwa cyabaye nyuma y'iminsi mike ahawe na se umwanya w'icyubahiro mu ngabo z'ubwami uzwi nka Colonel in Chief. Nyuma y'iki gikorwa, Erizabeti yatangiye kujya agaragara inshuro nyinshi aherekeje ababyeyi be mu birori bitandukanye byaberega mu Bwongereza. Mu 1945 Erizabeti yagiye kwifatanya n'abandi bagore bari mu bikorwa byo gufasha abasirikare b'iki gihugu bari mu ntambara.
mu ntambara ya kabiri y'isi. Nubwo yabikoze igihe gito, Erizabeti yagiye agaragara ayitoza gutwara imodoka z'intambara, yiga no kuzikora igihe zapfuye. Ubwo sekuru wa Erizabeti, umwami George wa gatanu, yatangaga mu 1936 umuhungu we w'imfura, umwami Edward wa munane, yimye ingoma. Ariko muri iki gihe yari mu rukundo n'umugore wo muri Amerika witwa Wallis Simpson. Umwami Edward wa munane yaje guhitishwamo kugumana ikamba ry'ubwami cyangwa se kurihara kuko yateganyaga kurongora umunyamahanga. Byaje kurangira uyu mwami yahisemo kwigumarira n'uwo yari yarihebeye cyangwa se yari yarakunze, ikamba aritanga. Ibi byabaye nk'intangiriro y'urugendo rw'amahirwe ya Erizabeti, kuko ikamba ryahise rifatwa na se, umwami George wa gatandatu mu 1937. Umwami George wa gatandatu witwaga Rubel yafashe izina rya George kugira ngo akomezanye umurage wa se. Erizabeti yimye ingoma kuwa gatandatu Gashyantare mu 1952, nyuma yuko ise we umwami George wa gatandatu atanze. Yimitswe ku mugaragaro kuwa 2 Kamena mu 1953 ubwo yari afite imyaka 25. Yiswe Erizabeti wa kabiri kuko yari ahuje izina na nyina. Muri icyo gihe wafatwaga nawe nk'umwamikazi kuko yari umugore w'umwami, mu gihe Erizabeti wa kabiri we yari umwamikazi kuko ari umurago w'ingoma cyangwa se yari umurago w'ingoma. Mbere gato yo kwima ingoma kuwa 20 Ugushyingo mu 1947, Erizabeti yakoze ubukwe na Philip Mountbatten, akaba mubyara we ariko wa kure. Erizabeti yahuye bwa mbere na Philip, yahuye n'uyu Philippe, umwami w'igikomangoma cy'Ubugiriki Andrew, ubwo yari afite imyaka 13. Bivuga ko iki gihe Erizabeti yatangiye gukunda uyu musore wari ukiri muto, ndetse ubucuti bwabo buhera ubwo kugeza aho bisanze bari mu rukundo. Urukundo rwabo rwabanje kwitambikwa na se wa Erizabeti, kuko nubwo Philippe yari afite inkomoko mu muryango w'ibwami mu Bugiriki no muri Denmark, nta butunzi buhambaye yari afite kandi akagaragara nk'umusore w'igisare w'umunyamahane. Mu 1948 Erizabeti wa kabiri na Philippe bibarutse umwana wabo w'imfura bamwita Charles. Mu 1950 bamukurikije uw'umukobwa bamwita Anne. Nyuma babyaye abandi bahungu babiri, umwe bamwita Andrew, undi bamwita Edward. Mu 1969 umwamikazi Erizabeti wa kabiri yatangaje ko umuhungu we Charles ari buzamusimbura ku ngoma, ndetse anamugira igikomangoma cya Wales mu bwami bw'ubwongereza. Ibi bivuze ko ibigiye gukurikiraho byose biraba bijyanye n'imyiteguro yo kwimika Charles. Mbere y'ishyingurwa rya Erizabeti wa kabiri, igikomangoma Charles kizatangaza ijambo rya mbere nk'umwami w'ubwongereza rizatangirwa ahitwa Hyde Park, aho ni mu mujyi wa Londres cyangwa se i Londres. Hazakurikiraho ibirori byo kwimikwa. Muri aka gace hashyinguye umwami George wa gatandatu bya Erizabeti wa kabiri. Erizabeti nawe yari yaramaze kwemeza ko yifuza kuzashyingurwa muri aka gace. Umwami Charles yahitamo gukomeza gukoresha iryo zina. Azahita ategura ingendo zo kuzenguruka igihugu cyose abonana n'abayobozi batandukanye. Mu bitangazamakuru byo mu Bwongereza cyane cyane nka BBC bizanyuzaho inkuru na filime zigaruka ku buzima bw'uyu mwamikazi. Nyuma y'iminsi 4 Erizabeti wa kabiri atanze cyangwa se atabarutse. Mu karasisi kadasanzwe k'ingabo z'Ubwongereza, umubiri w'umwamikazi uzavanwa mu ngoro y'ubwami werekezwe Westminster Hall, ahakorerwa imihango y'ibwami nko gusezera ku bami n'abamikazi ndetse n'ibindi. Uyu mubiri uzahamara iminsi igera kuri 4. Abantu batandukanye bazaba bemerewe kujya kumusezeraho. Ishyingurwa rye rishobora kuzakorwa nyuma y'iminsi iri hagati y'10 na 12 atanze. Uwo munsi uzajya guha ikiruhuko mu gihugu cyose cy'Ubwongereza. Saa 5 z'amanywa z'umunsi azashyingurwaho, inzogera izavuga maze hafatwa igihe cyo gutuza mu gihugu hose. Umubiri we uzasorwa icyo gihe, unyuzwe hagati y'abashyitsi 2,000 bazitabira uwo muhango, aho bazubika imitwe yabo mu gihe umugogo w'uyu mwamikazi uzaba uri gutambutswa. Uyu mugogo uzaremera mu modoka yabugenewe utambagizwe uganishwa muri Windsor Castle, ingoro izwi cyane kandi maze igihe kinini, ubundi utambagizwe ugana kuri chapelle ya St George iherereye muri iyi ngoro. Nyuma nibwo azashyingurwa. Nyuma y'igihe atanze hazaba umuhango wo kwambika ikamba umwami Charles, hongera hatangwe undi munsi w'ikiruhuko mu Bwongereza. Hazaba impinduka nyinshi, aho ifoto iri mu mafaranga akoreshwa muri icyo gihugu izahindurwa,
ari nako bizagenda kuri kashi zikoreshwa mu nzego z'ubuyobozi muri icyo gihugu. Nyuma y'itegurwa ry'umuhango wo gushyingura no kwimika umwami mushya w'ubwongereza, ubwongereza buzaba bumaze gukoresha akayabo k'amapawundi, ari nako hategurwa impinduka nyinshi. Pasiporo, imyambaro y'inzego z'umutekano n'ibindi bitandukanye byose bizakorwaho impinduka. Indirimbo yubahiriza igihugu izahindurirwa izina, ireke kwitwa God Save the Queen, ahubwo yitwe God Save the King. Bisobanura ngo mana bana n'umwami, aho kuba mana bana n'umwamikazi, cyangwa se mana bane n'umwamikazi uko bishaka. Ibihugu bigize Commonwealth, ubwo n'u Rwanda rurimo, ndetse n'ibindi byose birebererwa n'ubwami bw'ubwongereza bizakira umwami mushya. Erizabeti wa kabiri niwe mugore wa gatandatu mu bayoboye ubwami bw'ubwongereza, akaba ari nawe muyobozi wayoboye igihe kinini mu mateka y'ubwongereza. Erizabeti wa kabiri yabaye umwamikazi mu gihe cya 1952, akaba ari umaze igihe kirekire ku ngoma mu mateka y'ubu bwami. Ni umwe mu bamikazi bakunzwe cyane ku isi bitewe ahanini n'uburyo yakunze kwigaragaza mu bikorwa bifasha ikiremwa muntu, ndetse n'uruhare yagize mu gukemura ibibazo bikomeye ku isi cyangwa se bikomereye isi. Uyu mwamikazi yagize uruhare mu gutangiza imiryango itegamiye kuri leta irenga 600 yafunguwe mu bihugu bitandukanye by'umuryango uhuza ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza cyangwa se Commonwealth, n'u Rwanda rurimo. Ni naha dusura iki kiganiro cy'uyu munsi rero, mwakoze cyane kugikurikira. Iki kiganiro cyagarukaga ku buzima budasanzwe ndetse n'imibereho y'umwamikazi w'ubwongereza watanze ejo bundi kuwa 4 tariki 8 muri uku kwezi kwa Nzeri. Reka tuzasubire ubutaha. Nari Samuel Mugisha, Imana ikomeze kubarinda.